Reka nongere mbahe ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye. Iyi ngiyi ni Storm TV, nitwa Shema Aime Pacifique. Reka dutangire amakuru yacu nk'uko twari tumaze kubabwira mu ngingo, tuyatangirire mu gihugu cy'Ubwongereza. Abantu barenga ibihumbi 50 bamaze kugura amatike y'indege zitagira aho zijya zizwi nka Flight Nowhere. Abantu barenga ibihumbi 50 bamaze kwishyura amatike y'indege zitagira aho zizwi nka Flight to Nowhere. Ibi bishobora kumvikana mu buryo bworoshye, ariko iyi ndege ihaguruka i Heathrow ikazenguruka ikagaruka mu minota 40. Yateguwe by'umwihariko kugira ngo ifashe abantu bafite ubwoba bwo kugenda mu ndege. Iyi gahunda iri mu mushinga wa British bise Fly with Confidence. BA ivuga ko iyi gahunda y'umunsi umwe izahindura ubuzima kandi igaha abitabiriye ubumenyi n'uburyo bwo kurwanya ubwoba bwo kuguruka mu ndege. Mu mashusho yashyizwe kuri TikTok n'inzobere mu ngendo za The Point Guy, basobanuye ko iyi gahunda ihuza abapilote n'abahanga mu by'imitekerereze psychologist kugira ngo bafashe abitabiriye kurwanya ubwoba bwo kugendera mu ndege. Iyi gahunda izatangirira mu cyumba cy'inama kiri muri hoteli iri ku kibuga cy'indege, aho abapilote bakuru ba British Airways bazanatanga ikiganiro. Nk'uko The Point Guy abivuga, abapilote bazasobanura uburyo indege zikorwa n'umutekano wazo, uko abapilote bayobora indege ndetse n'imyitozo ikomeye bahabwa kenshi. Nyuma y'icyo kiganiro hiyongeraho umuganga w'indwara zo mu mutwe uzasobanura uko ubwoba bwo kuguruka bushobora gutangira n'uburyo bwo kuburwanya. Nyuma yaho abitabiriye bazahabwa uburyo bwo kwitekerezaho bwitwa guided meditation n'imyitozo yo kuruhuka no gutuza kugira ngo binjire mu mutuzo mwinshi mbere yo kwinjira mu ndege. Abakozi babitojwe neza bazabafasha kwinjira mu ndege yihariye British Airways. Muri iyo ndege abahanga basobanura buri rusaku cyangwa kunyeganyega kose kugira ngo bifashe abagenzi kumva batekanye. British Airways yavuze ati muri urwo rugendo hazaba harimo umupilote uw'inyongera uba mu cyumba cy'abapilote utanga ibisobanuro by'ibihe byose bigize urugendo. Ibyo byose bizagira uruhare rukomeye mu gufasha abantu bafite ubwo bwoba bwo kuguruka. Nk'uko British Airways ibitangaza, abantu barenga ibihumbi 50 bamaze kwitabira iyi gahunda mu myaka 30 ishize kandi yageze ku ntego ya 98%. Gahunda nyamukuru isaba kwishyura amafaranga y'amayero angana na 399 ikarangira abitabiriye bagurutse mu rugendo rugufi bava Heathrow. Gahunda yihariye yishyurwa amayero 1899 ikubiyemo ingendo ebyiri za British Airways imbere mu gihugu. Reka dusoreze amakuru yacu ahangaha. Nitwa Shema Aime Pacifique, iyi ni Storm TV, ndabashimiye.